Hirya no hino mu mihanda cyane cyane mu mijyi usanga hari abakubura bakora isuku muri iyo mihanda. Ni gahunda usanga no mu ngo aho byabashije kwitabirirwa. Nyamara hari aho usanga aba bakusanya iyi myanda nabo ubwabo basa nabi. Igisobanuro cyabyo bagishingira ko iyo myanda iba yabatakayeho bakandura. Abo mu karere ka Burera bose ko babibona ngo mu gufasha muri iyi suku baritwararika kugira ngo ubabona akababonana isuku ahita amenya ko ariyo bashinzwe. Utihereyeho ngo byagorana kumvisha abantu ko uje kubakorera isuku. Twe nibyo dushinzwe budi dukora isuku n'isuku. Kazi kacu kabaro ubukarana. Ngo ni ukuvuga ko dukora isuku n'isukura muri aka karere. Ubundi isuku niyo soko kandi nicyo kindi cya mbere kigomba kuja imbere. Nibyo abakora byose nubwo abikora agakora afite umwanda. Ntabwo byaba ari byiza, agomba kugira isuku ku mubiri, akagira isuku mu myambarire. Kandi ubwo rero kubera ko rero nyine ari byo dushinzwe nibyo tugomba gukora. Cyakora nanone gukora aka kazi ngo bisaba kubanza kubyiyumvamo, kabone nubwo waba uhembwa. Ngo muri wowe iyo udafite umuco w'isuku byakugora gukora aka kazi no kuba watanga ubutumwa bwo kubungabunga isuku. Bagomba kumaza babyiyumvamo, bakiheraho ubwabo. Isuku igira isoko. Isuku tuyigeze ku. Mubikora gute? Ni ukumanza kubyiyumvamo mu bushake mu mikorere yawe. Wamara kubyiyumvamo ukabikora ukabyereka n'abandi kuri kubikora. Isuku ni kimwe mu bikangurirwa abaturage kugira aho bari hose. Urwego igezeho ibungwabungwa ni kimwe mu bituma abatembereye mu Rwanda bashima umujyi wa Kigali n'indi mijyi iri kwihuta, cyane cyane nk'iyatoranijwe ku nganda ya Kigali. Niba abakora iyi suku cyangwa bafasha abaturage kuyigira barayigise umuco ngo bihereho bayigaragaza nk'uko ababiburera babikora, biratanga isomo ku bakorerwa iyo suku nabo kuba intandaro yayo, bityo bigizwe umuco wa buri wese. Ntawakongera kwinginyirwa kwisukura, gusukura aho anyura, aho akorera n'aho ataha.